Uwiteka ashimwe cyane. Niya gahunda yo gusenga Imana. Dusengana Imana buri mugoroba. Imana igumugisha. Amazina Nkeramugaba John Baptiste. Dusengana Uwiteka, Imana igumugisha. Tugiye gutangira dusenga Imana. Duhamagara Uwiteka kugira ngo abane natwe muri uyu mugoroba. Uwiteka Imana yo kwiringirwa, Imana y'imbaraga, nongeye kukwereka uyu mugoroba. Data, reka ubane natwe. Uwiteka Imana nyiringabo, uyu wari uremerewe, Mana wongere kumuruhura. Data mwiza, kugira ngo izina ryawe mwami n'ukuri rihabwe icyubahiro. Nsenze neza bose mwisi ariko singira ubwoba, nase gutabara natangira ko mbahera cyane. Nigera cyane Yesu yaneguriye, oranje amazi meza isofita kama aluni yoti misiyose wa mutima w'Imana nagerere yahera cyane. Nigiye hera cyane Yesu yaneguriye, oranje amazi meza isofita kama aluni yoti misiyose wa mutima w'Imana nagerere yahera cyane. Satani wamuia sani magarara watura sinami ishia kumuriro, ariko nashobora gushingura kwarimbi kumusaraba Yesu yashinze. Nigiye hera cyane Yesu yaneguriye. deye mu izina. Turasoma ibice bibiri. Duhere ku murongo wa 9. Uwiteka agumugisha. Wumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana Uwiteka yaguteguriye umunsi wa none. Uwiteka arakugirira neza. Imana iraguha imbaraga. Ndagucitse imbaraga. Ariko ndakubwira ngo Imana iragukunda. Wizere Imana. Wiringire Imana. Ibyo ukora byose Imana iri mu ruhande rwawe. Nta kintu na kimwe Uwiteka adashobora. Warucitse imbaraga, ariko Uwiteka agufata ukuboko umunsi wa none. Katugabane ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ibice bibiri umurongo wa 9. Kandi Uwiteka abe mu ruhande rwawe. Amen. Ngo ariko nk'uko byanditswe ngo ibyo ijisho ritigeze kureba, n'ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira umutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda. Amen. Oh haleluya. Iryo jambo ry'Imana niryo tugiye kugabana. Uwiteka agumugisha. Amen. Imana igumugisha. Uwiteka ashyirwe hejuru. Nejejwe n'ijambo ry'Imana ry'uyu mugoroba tumaze gusoma. Ijambo ry'Imana tumaze gusoma ni iryawe. Uwiteka yaguteguriye umunsi wa none. Warucitse imbaraga, ubuze ibyiringiro, ariko umunsi wa none ndakubwira ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Iri jambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo ijisho ritigeze rireba, ibyo ugutwi kutigeze kumva. Oh haleluya. Ngo ibyo ngibyo Uwiteka yabiteguriye abamwizera. Oh haleluya.
nubwo uca mu bikomeye ugaca mu ntambara, ariko Uwiteka hari ibyo yaguteguriye. Nitugera i Siyoni tuzabona ibyo amaso yacu atigeze abona, tuzumva ibyo amatwi yacu atigeze yumva. Imana iguhe umugisha. Haranira kugera i Siyoni, urwane intambara yo kwizera kugira ngo uzabashe kugera muri kiriya gihugu Kristo Yesu yaduteguriye. Imana iguhe umugisha. Wicika imbaraga, komeza urugendo, wihagarara, kuko imbere yawe hari ibikurwanya byinshi, ariko Uwiteka uyu mugoroba arakubwira ngo hari ibyo yaguteguriye, ibyo utigeze ubona, ibyo utigeze wumva. Uwiteka yarabiguteguriye kuko umwizera kandi umukunda. Imana yacu nishimwe cyane. Urababaye kandi urugendo rubaye rurerure, ariko umunsi wa none wiringire Kristo Yesu, wizere Kristo Yesu yuko hari ibyo yaguteguriye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Iyi si turimo, turi mu rugendo kandi irababaje, ariko ntabwo tuzayigumamo, tuzayivamo. Kristo Yesu hari aho yaduteguriye ho kuzaba iteka n'iteka. Imana iguhe umugisha. Va mu bigutandukanya n'Imana, wiringire Imana, Uwiteka abe mu ruhande rwawe. Tugiye gusenga n'Imana, dusaba Imana kugira ngo Uwiteka umwiringire, wihangane. Si ibabaje, ariko Uwiteka gufata ukuboko kugira ngo uzagere i Siyoni amahoro. Amen. Uwiteka Imana, Uwera wa Isiraheli, habwa icyubahiro kuko uri Imana y'imbaraga. Ndagushimira yuko uri Imana yo kwizerwa, uri Imana igira urukundo. Uwiteka Imana, ndamukweretse data mwiza yararemerewe, acitse imbaraga, ariko data nongeye kumukwereka. Mwami, mufate ukuboko, Uwiteka Imana nyiringabo, kugira ngo abashe kuzagera i Siyoni. Ibyo wamuteguriye Uwiteka Imana nyiringabo azabashe kubibona. Nsenze nizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.